bamwe bati ntibyumvikana ukuntu umuntu yanyara agakomeza akanyara ku kigero cyo kunyara ikivu cyose utagabanyijeho n'agakombe. Abandi bati rubanda bananashoboye. Aho ngaho bose babaga bashatse kuvuga umugore Nyiransibura, umugore wenyine rukumbi mu mateka y'u Rwanda ushobora kuba waragize ukwihagarika kuri hejuru, aho yarengeje amasoko yose y'ibikombe by'Ibunyabungo, uteranyijeho uburiza bwose, utibagiweho ubugara, yewe n'u Rwanda iyo rwari mu biganza bya Ndahiro Cyamatare mwene Mibambwe Sekarongoro, wari warateye Ubunyabungo akabutsemba bwose, yewe agakubukanayo n'uwo Nyiransibura waje guhahamura umwana we. Ahangaha imigani iba myinshi, amateka yanditswe nayo akarushaho. Ibya Nyiransibura wanyaye ikivu byo byabaye kimomo mu mateka y'Abanyarwanda. Bamwe bakabifata uku, abandi bakabifata kuriya, aho bamwe bitsitsa bibaza uko kunyara kwakoreshejwe kugira ngo Nyiransibura anyare ikiyaga cyose akidendeze kuriya. Nubwo ari uruhererekane mvugo rwogeye mu Banyarwanda, ariko nta n'umwe wari watubwira iby'imva n'imvano niba koko ibivugwa kuri Nyiransibura kuko ari ukuri, kuko amateka bidutekerereza yatekerejwe mu buryo bw'umugani, ukuri kwabyo kuko uracyari kure nk'ukwezi. Ariko se nibura ibimuvugwaho niyo byaba atari byo, byaba byarakomotse he? Twibutse ko ngo nta nduru ivugira ubusa imusozi. Iby'iki gitekerezo cy'inkomoko cy'uko Nyiransibura yanyaye mpaka ku kigero cyo kunyara ikivu cyaba cyaravuye hehe? Cyazanywe nande? Byagenze gute? Iby'aya mateka yo kunyara kwa Nyiransibura ugiye kubigezwaho n'umwami wa Red Blue, ubwami buhirimbanira kumenya no gusobanukirwa byinshi mu mateka yabayeho mu Rwanda. Nta gutinda, mu gitabo Ahwayuma Mythe au Centre d'Afrique cyasohotse mu mwaka w'1933 cya Padiri Pagesi, nicyo twakuyemo ibi birari by'iki gitekerezo cyabiciye bigacika mu myaka 800 ishize. Inkuru n'inkomoko y'icyo gitekerezo ikura imuzi ku ngoma y'umwami w'u Rwanda Mibambwe Sekarongoro, aho yari yaranyaze uwitwa Nyiransibura wakomokaga mu gihugu cy'Ubunyabungo, kuri ubu haherereye mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo muri Kongo. Ibitekerezo bivuga ko Nyiransibura yari mwene Muriro. Ibwami Nyiransibura yari ashinzwe ibijyanye n'isuku yo kwa Ndahiro Cyamatare. Insiriri yabyo ngo yabaye igihe umwami w'u Rwanda Mibambwe Sekarongoro Mutabazi aza gutekereza ibyo guhorera nyina Nyiramibambwe Nyabadaha waguye mu ntambara y'Abanyabungo ubwo Sekarongoro yahunganaga Abanyoro ubwo bagabaga igitero cyabo cya kabiri ku Rwanda, nuko yiyemeza gutera Ubunyabungo. Icyo gihe yitabaza Muhoza umwami w'Ubugesera n'umwami w'i Burundi, bombi baremera bagaba igitero ku Bunyabungo. Urugamba rwarashojwe, Abanyarwanda batahukana intsinzi. Murira Muhoyo umwami w'Abanyabungo agwa mu muheto w'Abanyabugesera. Urwo rugamba Sekarongoro yagabye mu Banyabungo nirwo Nyiransibura yanyazwemo ari umwana w'imyaka 5, nuko azanwa i Rwanda arererwa ibwami kimwe n'abandi bana babaga barabuze ababyeyi mu ntambara u Rwanda rwarwanaga n'amahanga. Nyiransibura rero ngo amaze gukura ku ngoma ya Yuhi wazunguye Sekarongoro ku ngoma, yabaye umwe mu banyamirimo b'ibwami, anakomeza iyo mirimo no ku ngoma ya Ndahiro Cyamatare. Nuko umunsi umwe umwami Ndahiro akoranya inama y'abatware be biga ku bijyanye n'imitegekere y'ingoma ye. N'urunturuntu rwanukaga hagati ye n'abavandimwe be barimo Juru na Bamara bashakaga kumwambura ingoma. Nuko muri ako kanya bumva urusaku ruravuze, ibintu birabomborana. Bari bibagiwe ko aho bakoreraga inama Nyiransibura yari hafi aho ngaho arimo gukubura, nyine ari mu mirimo ye ya buri munsi. Ako kanya ngo Serwakira yaraje isanze ibintu byose, bimwe irabisenya ibindi irabimenagura, ibihindura uburere. Abari aho barakangarana barumirwa, bibaza ibibaye, nabo birabayobera. Abapfumu b'ibwami barahagobotse ako kanya,
bahita bakura abari aho mu rujijo bemeza ko ari uburozi buvuye mu Bunyabungo. Kubera rero uwo munyago wa Nyiransibura bari bazanye i Rwanda, dore ko Abanyabungo bari inzobere mu kuroga cyane uburozi bwo gucuragura, niko gutangira kwiga icyakorerwa Nyiransibura agahita yitahira cyangwa akicwa ku kanya, kuko ngo yaratangiye kubahamagariza ibirozi by'iwabo. Bamwe bati akwiye gupfa, abandi bati hakwiye icyakorwa ngo bakize ingoma, ariko uwitwa Mpande ya Rusanga wari umwiru arahakana ati ntakwiye kwicwa. Uyu Mpande ya Rusanga yari asanzwe ari n'umupfumu w'ibwami. Abandi barakomeza bati urusaku mwumvise ni ubukonikoni yaduteje buvuye iwabo mu Bunyabungo. Nta kabuza Ubunyabungo bushaka gutera u Rwanda, yaturoze kandi yaroze igihugu cyose, kandi azaba impamvu yo gusenyuka kw'ingoma y'u Rwanda. Rero nta cyatuma adapfa, akwiye gupfa Nyiransibura, ku buryo Ubunyabungo buzahita bumubura ntibwongere kuroga u Rwanda. Nuko bakomeza kubiganiraho no kubinoza, bemeza ko Nyiransibura atakwicwa ahubwo agacibwa mu gihugu. Mpande rero nk'umwiru mukuru n'umupfumu w'ibwami yungamo ati rero kugira ngo twirinde amahano yagwira igihugu cyacu, uyu Munyabungukazi ameneye amaraso mu Rwanda, ni ngombwa ko tumuca tukamusubiza mu gihugu cye. Ababwira ko bamuha umugabo wo kumuherekeza akamuba hafi, hanyuma yabyara umwana wa mbere wa mugabo akaziba ingobyi y'umwana, hanyuma akayihungana akajyana iyo ngobyi mu Bugesera ahitwaga mu Kibamba, bityo ingoma y'u Rwanda ikaba irahumanuwe, bitewe n'uko babonaga ko igeramiwe kandi byanga bikunze Ndahiro Cyamatare azagwa mu ntambara arwana na bene se bashakaga kumwambura ingoma. Abatware rero guhera ubwo ngo bemeye inama ya Rusanga ndetse n'umwami Ndahiro arabashyigikira, biremezwa Nyiransibura asubizwa iwabo mu Bunyabungo, bamuha ndetse n'umugabo bajyana ngo amucungire hafi mu ibanga rikomeye. Bageze mu kinyaga cy'ubukunzi mu majyepfo y'Iburengerazuba bw'u Rwanda, bakirwa n'umuhinza waho aba ari nawe urongora Nyiransibura. Uwo muhinza rero ashaka gushimisha Nyiransibura ngo amwubakire urugo rwiyubashye mu kibaya kigari giteganye n'ikinyaga ahagana mu Burengerazuba. Hashize iminsi Nyiransibura arabyara, mu gihe ariko yabyaraga ngo isuha yaje kumeneka, maze amazi yuzura muri icyo kibaya, ikivu kivuka gutyo. Ahantu hari hubatse urugo rwa muhinzi hasigara hagati y'amazi, yanga kumuhitana kubera ineza yari yagize, habikirwa aricyo kizwi ry'ubu ngubu. Iki gitekerezo kivuga ko Nyiransibura yamaze kubyara, baza kumushagara ngo barebe uruhinja. Muri ako kanya wa mugabo Ndahiro Cyamatare yari yatumye kwiba ingobyi, aba arayifashe ayishyira mu gitete umwami yari yamuhaye, asohoka ubwo ngubwo. Ariko ngo uko yarushagaho kwatanyagana i Rwanda, niko amazi yuzuraga mu kibaya ahitana urutoki n'indi mirima yari ihari. Ashaka kumuhitana nawe, ariko wabasha kugera ku butaka amazi ataramukoma imbere. Umwami Ndahiro rero ngo yaramubonye arishima, hanyuma ahutiraho ahita amwohereza mu Bugesera ahari haravuzwe na Mpande ya Rusanga. Bafashe ya ngobyi barayibamba, aho bakoresheje amabuye 7 nk'uko byari byemejwe n'indago y'u Rwanda. Nyiransibura yaje kumenya ko umugaragu we yahawe yacitse kandi ko yamwibiye ingobyi y'uruhinja rwe, maze aravuga ati nzi impamvu umugaragu wanjye yahunze, ni umutwa buriya yarashonje, nyamara ntiyarazi ikibyihishe inyuma cy'uko ingobyi yagombaga gucungura u Rwanda. Umwana yahawe izina rya Nsibura. Nsibura akura abana na se na nyina, hashira imyaka indi irataha. Umunsi umwe Nsibura abwira nyina ati mawe, umunsi umwe nzarwanya Ndahiro. Nyina ati ni gute uzashobora kurwanya umwami w'u Rwanda mwana wanjye, naso byaramunaniye, uratekereza ko uri umunyamahirwe kumurusha? Nsibura ati nzagerageza, nzamwivugana kuko namenye n'urupfu umwami yapfuye azize, ko yazize akagambane ka sekuru wa Ndahiro Cyamatare witwaga Sekarongoro. Nyiransibura ntiyabasha gucubya amashagaga y'umuhungu we. Icyo gitekerezo cya Nsibura yagejeje kuri nyina,
yakomeje gukururana nacyo ubwo nyine yashakaga kwihumura ku banyarwanda bari barishe umwami wabo muri Ramuhoyo ku ngoma ya Sekarongoro Mutabazi wari sekuru wa Ndahiro Cyamatare. Nibwo atumye nyine kuri Bamara ngo bafatanye na Nzira ya Muramira umwami wo mu Bugara bigize ingoma ya Ndahiro Cyamatare. Nzira ya Muramira yohereje ingabo zitwa Abakongoro ngo barwane na Ndahiro Cyamatare, ari nabo nyine baje kwivugana uyu Ndahiro Cyamatare aguye irubi rw'inyundo, aguye mu muheto w'Abakongoro. Ngayo nguko ngiyi inkomoko y'umugani wabaye kimomo mu mateka y'u Rwanda wa Nyiransibura wa Nyayikivu. Ese wowe urabyemera? Ese wowe ku bwawe wemera ko ikivu cyavuye mu maguru ya Nyiransibura koko? Tuzabane muri video zitaha, ndabakunda cyane.